icya kabiri nagaye Bayali ntabwo yumva. Eliya yarababwiye ngo Imana yanyu ntiyumva nimuvuge cyane, ariko yacu irumva. Izuba riva irumva, imvura igwa irumva, turi mu bukode irumva, dufite abanzi irumva, duhembwa make irumva. Tera haleluya. Arangije arababwira ngo nimunyegere, ngo baramwegera. Arangije ngo hamagara Imana, aravuga ngo Mana ya Aburahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ya Isirayeli, uyu munsi bimenyekane ko ari wowe. Mwabanebwe mwe mudasoma, ndabarahiye niba hari ikintu gifite imbaraga muri memwari y'umuntu ni inyandiko. Ubwonko bwanyu muri kubugaburira video cyane, ubwonko bwanyu muri kubugaburira audio cyane, ntimuri kubika ibyanditswe muri mwebwe. Murasabwa kugera ku rwego mukoresha intwaro ya mbere kugira ngo musenye ibicaniro byubatswe mu buzima bwanyu. Ni ugukunda ijambo ry'Imana no kuryumva no kurisoma. Ibyanditswe bimeze bite? Byera. Ni gute umuntu wabatijwe mu mwuka wera ajya mu ishuka akavuga ngo ni mu mperinki yambaye ubusa? Hasoni, hasoni. Ubwo uteranye ute? Mwaze guterana ngo babaherinki ufite umwanya, amateranira hari ngo ndabanza ngo ndenge umutumishi batumiye. Hasoni. Ngo mumpe afishi, nimushamureka kutwafisha nabyo biri kuzana ibibazo. Hasoni, tagahinda. Kubera ko umuntu akwanga gusa akaba ataterana ngo ubwo ari nakawo yigishije, ntago nterana. Guterana kwera ni imbaraga ya kane izagufasha gusenya ibicaniro imiryango yakubatseho. Ibice 23 turasoma umurongo wa 12. Bibiliya iravuze ngo kandi ibicaniro byari hejuru y'inzu ya Ahazi yo hejuru, ibyo abami b'Abayuda bari barubatse n'ibyo Manase yari yarubatse mu bikari byombi by'inzu y'Uwiteka, nabyo umwami arabisenya. Amaze kubisenya abikuraho, umukungugu wabyo awujugunya mu kagezi kitwa Kidoni. Turangirize mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice 33 murongo wa 15 tugere ku murongo wa 16. Gutegeka igitabo cy'ingoma za kabiri ibice 33 murongo wa 15 tugere ku murongo wa 16. Kandi akuraho imana z'abanyamahanga na cya kigirwamana agikura mu nzu y'Uwiteka, asenya ibicaniro byose yari yubatse ku musozi w'inzu y'Uwiteka ari wo Yerusalemu, abijugunya inyuma y'umurwa, maze asana icyotero cy'Uwiteka agitambiraho ibitambo by'ishimwe yuko bari amahoro. Nibyo guhimbaza, kandi ategeka Abayuda gukorera Uwiteka Imana ya Isirayeli. Amen. Nitwa Singirankabo Boniface, umuvugabutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, umugabo, inshuti y'itorero, inshuti y'abashumba. Ndashimira Imana impaye amahirwe adasanzwe yo kugira ngo mbe mwaya masengesho y'iminsi 40 tuganira ijambo ry'Imana. Haleluya. Muzanyemerera mw'iyi minsi ifite aha ngaha nzaganira kuri teme ivuga ngo kubino ugwije imbaraga
zisenya ibicaniro ukubaka igicaniro. Ku bino ugwije imbaraga zisenya ibicaniro ukubaka igicaniro. Bandika aka kantu, nzaganira aya magambo yitwa ku bino ugwije imbaraga zisenya ibicaniro zikubaka igicaniro. Impamvu mvuga ko tugomba kubino tugwije imbaraga, ino hari izindi mbaraga z'umwijima zitagaragarira amaso y'umubiri, bisaba ko ufite andi maso atobora urukuta ukareba. Umukobwa uzabino atagwije imbaraga azahura n'ibibazo. Umusore uzabino atagwije imbaraga azahura n'ibibazo. Ariko n'ubino ugwije imbaraga uzaba utegura aho ujya. Nimuvuge ngo amen. Kugira ngo umenye iyo ujya nuko umenye iyo uri. Ino rero tugomba kuhaba, ni mu icumbi, ni mu nkambi, ariko twemerewe kuhaba, ariko tukahaba tugwije iki? Imbaraga. Tutiba, kandi ibyo kwiba bihari. Tudasambana, kandi abo gusambana nabo bahari. Tutaroga, tutagambana, tukahaba tugwije iki? Imbaraga. Nimuvuge ngo amen. Ntekereza ko kozi w'Imana Claude wenda yagerageje kubisobanura, ndaza gukora resume sobanure gakeya ku ijambo ryitwa igicaniro. Mw'iyi minsi ifite ahangaha nzavuga imbaraga 5 zagufasha gusenya ibicaniro. Vuge n'imbaraga 5 zagufasha kubaka igicaniro. Nzavuga 5 zagufasha gusenya ibicaniro, mvuge n'5 zagufasha kubaka igicaniro. Nimuvuge ngo amen. Igicaniro mu isezerano rya kera naho baterekaga igitambo cyonswa. Igicaniro, ubusobanuro bw'igicaniro mu isezerano rya kera naho baterekaga, naho barambikaga igitambo cyonswa. Reka wenda tuhagereranye n'urutara. Iyo bavuze igicaniro ni ahantu hari haragenewe kurambikwa igitambo bagiye kucyosa. Isezerano rya kera niko risobanura icyo bita igicaniro. Isezerano rishya, mu isezerano rishya ubu ni umutima w'umuntu. Igicaniro mu isezerano rishya ubu ngubu ntabwo kikiri igitara batereka ibyo gutambaho, ahubwo mu isezerano rishya igicaniro ni umutima w'umuntu. Nimuvuge ngo amen. Haleluya. Iyo bavuze gusana igicaniro ukwiye kumva, ukwiye gusobanukirwa. Iyo bavuze gusana igicaniro ukwiye kugira amatwi yumva, ukwiye kugira amaso areba. Numvise ku mugoroba mufite umuntu uri gusoma, aze kwiyegeza mikrofone, uzi gusoma Bibiliya neza, uzi kushaka ibitabo. Kwa igihe tuvuga ugasanga umuntu ntazi gusoma, ntazi ibitabo biri, uri wese ajye hagarara mu mwanya we. Kuriya mu bintu bitwica nuko utamenya impano yawe. Ugasaba umuntu ntazi kuririmba, mujye mugabanya, buri muntu amenye ibye. Ntabwo wajya kuri kamera utazi aho bakanda. Niba utazi gusoma Ikinyarwanda, soma Icyongereza cyangwa Igifaransa, urekera aho ngaho. Wa muntu warayasomye niba ari we cyangwa hari undi ubizi, aramfatira Bibiliya kugira ngo aze kumfasha kuza gusoma. Nimuvuge ngo amen. Haleluya. Iyo bavuze gusana igicaniro baba bavuze kwiyunga n'Imana. Kristo agatura muri wowe, ugahindukirira Imana mu buryo bwuzuye. Munyumve, iyo bavuze gusana igicaniro ni ukwiyunga n'Imana. Kristo agatura muri wowe, ugahindukirira Imana mu buryo bwuzuye. Igitabo cya mbere cy'Abami 18:30 kugera 31. Igitabo cya mbere cy'Abami ibice 18 umurongo wa 30 kugera kuri 31. Iyo bavuze gusana igicaniro ni ukwiyunga n'Imana. Kristo agatura muri wowe, ugahindukirira Imana mu buryo bwuzuye. Havuze ngo iki? Eliya ahera akabwira abantu bose ati, nimunyegere. Bose baramwegera. Asana igicaniro cy'Uwiteka cyari cyarasenyutse. Nuko Eliya yenda amabuye 12. Uko umubare w'imiryango ya bene Yakobo wanganaga. Ari w'ijambo ry'Uwiteka ryagezeho riti,
Isirayeli niryo ribaye izina ryawe. Nuko ayo mabuye Eliya ayubakisha igicaniro mu izina ry'Uwiteka, maze acukura impande zacyo uruhavu rwajyamo indego ebyiri z'imbuto. Aherako agerekeranya inkwi, acagagura imfizi, ayigereka hejuru y'inkwi. Maze arababwira ati, nimwuzuze intangwe nyamazi, muyasuke hejuru y'igitambo n'inkwi. Yego. Arababwira ati, nimwongere ubwa kabiri. Bongera ubwa kabiri. Arongera arababwira ati, nimwongere ubwa gatatu. Bongera ubwa gatatu. Amazi arasendera. Agota igicaniro, yuzurana rwa ruhavu. Yego. Nuko agejeje igihe cyo gutamba, yego, igitambo cya nimugoroba, yego, Eliya umuhanuzi yegera igicaniro, aravuga ati, Uwiteka Mana ya Aburahamu, yego, na Isaka na Isirayeli, yego, uyu munsi bimenyekane, haleluya, kari wowe Mana mu Bisirayeli, yego, kandi ko ndi umugaragu wawe, yego, nkaba nkoze ibyo byose kubw'ijambo ryawe. Nushaka kurekeraho nimuvuge ngo amen. Iyo bavuze gusana igicaniro, n'ukwiyunga n'Imana, Kristo agatura muri wowe, ugahindukirira Imana mu buryo bwuzuye. Uyu ni Eliya, ntabwo aza kumutindaho. Eliya ni umusuhuke w'i Gileyadi. Uyu Eliya yari umuhanuzi muri Isirayeli igihe cy'umwami witwaga Ahabu. Ahabu ni umugabo uyoboye Isirayeli, akora ikosa, azana umugore w'umunyamahanga witwa Yezebeli. Yezebeli aje muri Isirayeli, azana imana z'abanyamahanga, asenya ibicaniro by'Imana, abwira Abisirayeli ngo uhereye none mbaremeye ibindi bicaniro. Nkurikire neza. Atangira kubwira abantu ngo bajye basenga imana z'abanyamahanga. Eliya wari ufite igicaniro muri we arabimenya. Eliya bimenye, aravuga ngo ntago Imana izasuzugurwa mpari, ntago abantu bazoyoboka ibindi bicaniro ndahangaha. Afata umwanzuro, aravuga ngo ngiye kwa Ahabu. Ariko iyo umuntu afite igicaniro ntago ajya atinya Ahabu. Eliya ngo yagiye kwa Ahabu, ageze yaramubwira ngo nitwa profete Eliya. Ureka abaprofete b'iki gihe birirwa babeshya. Ufite abaprofete babeshya, aza kuguhanura akakura babona ngo suri umukobwa. Umuprofete utazi gutandukanya abakobwa n'abagore afite ikibazo. Eliya abwira Ahabu ngo ndi profete, ikinzanye hano nje guhagarika imvura, ariko nakunze Eliya, nje kuyihagarika imyaka 3 n'amezi 6 izongera kugwa nabivuze. Aramubwira ngo kandi ubu tuvugana ndayijyanye n'ikime ndagitwaye. Imana iri mu ijuru avuga ati ariko mfite umugabo ufite igicaniro muri we. Imana ireba ibintu yari yakoze, iramubwira ngo n'ubukoze ibyo bintu inyota ntizakwica, jya kukagezi. Igicaniro nikiba muri wowe, hari akagezi k'ikereti, Imana izagufukurira. Irinde kuzimya igicaniro. Ageze ku kagezi k'ikereti abayo. Imana irebye ukuntu Eliya anywa amazi, iravuga ngo ntabwo uyu mugabo yatunywa n'amazi, itegeka ibikona, irabujye umushyira imitsima, mumushyire n'inyama. Imyaka 3 irangiye, Imana ibwira Eliya ngo jya kwiyereka Ahabu. Eliya ngo arazamuka, aje kwiyereka Ahabu ngo ahura na Obadiya. Obadiya arebye Eliya aramumenya, barabahanuzi bakoranye mu gihe kimwe. Obadiya abwira Eliya ngo Eliya ni wowe, wabaga hehe? Ati nabaga ku kagezi. Waryaga iki? Ati umutsima n'inyama wangu. Wowe warabibonye? Igicaniro nikitazima uzarya mu uyu mujyi, uzambara mu uyu mujyi, uzabaho, abana baziga. Aramubwira ngo ntacyo wabaye, aramubwira ngo ubu tuvugana naje gushaka utwatsi tw'amatungo na boss yagiye Burasirazuba, twabuze icyo tugaburira amatungo. Eliya abwira Obadiya ngo genda ubwire Ahabu ko wambonye. Obadiya ati ndakuze. Ngiye nkabwira Ahabu ngo nakubonye, akaza akakubura, ntiwaba umunteje, turapfa iki? Aravuga ngo tugende mwiyereke. Eliya ngo araza yiyereka Ahabu. Ahabu abonye Eliya n'uburakari, aramubwira ngo mbega Eliya ni wowe n'umuruho wateje Isirayeli? Ahabu abwira Eliya ngo ntabwo ari nge wateje Isirayeli umuruho, ahubwo ni we n'inzu ya so, kuko mwagomeye Uwiteka, mukubakira ibigirwamana, mukazana ibindi bitambo mw'iki gihugu, mukubaka ibicaniro. Niba uhakana ko atari we wateje Isirayeli ibyago, ubaka ibicaniro bidasanzwe. Fata Abisirayeli, ufate n'abahanuzi ba Bayali, ufate n'abasheri, tujye ku musozi w'i Karumeli, tujye kubaza Imana, tumenye ikintu cyateje ibibazo. Eliya azamukana n'abahanuzi 850 aba Bayali n'abasheri, bageze i Karumeli.
afata imfizi ebyiri, afata ibimasa bibiri, afata aho bagomba gutambira, bubaka ibicaniro. Aravuga ngo ndabona ari mwebwe benshi, mufate imfizi yanyu muteme, muhamagara Imana. Imana iramanura umuriro, nanjye ndayiyoboka. Abahanuzi ba Bali ngo bafata ikimasa cyabo bashyira ku matambiko, bamenamo amazi, barangije ngo bahamagara Imana. Muzasome ibice 18 ngo bahamagaye Bayali. Bayali nayigaye ibintu bitatu. Ikintu cya mbere nagaye Bayali irazerera. Eliya arababwiye ngo Imana yanyu ntiri hafi, yazindutse. Ntimwavuga gutyo ngo inanirwe kubumva kandi hari, ariko iyacu izerera, ihorana natwe. Haleluya. Icya kabiri nagaye Bayali, ntabwo yumva. Eliya arababwiye ngo Imana yanyu ntiyumva, nimuvuge cyane, ariko iyacu irumva. Izuba riva irumva, imvura igwa irumva, turi mu bukode irumva, dufite abanzi irumva, duhembwa make irumva. Tera haleluya. Kwiro mwicaranye ngo irumva. Uyu mugoroba ikumve, muri Karate ijuru ikumve, mu Gitega ikumve, mu Cyahafi ikumve, Kimisagara ikumve, Kimironko ikumve, muri Amerika ikumve, muri Australia ikumve. Imana yacu irumva, irumva. Irumva. Yaratwumviye mw'uyu mujyi, yaratwumviye mu irumva. Wavuga gake, wavuga cyane, wavuga Icyongereza, wavuga Igifaransa, wavuga Igiswahili, wavuga Ikidage, irumva. Ndagira nteko numva sinzi ukuntu mba. Irumva. Nimuvuge ngo amen. Utaza kumundusha umuvuduko mugende gake. Mureka bari ngiye uba hejuru cyane, ndumva mwashatse kundenga, mugende gake kugira ngo ze kuba managinga neza. Haleluya. Cyo ni icya kabiri nagaye Bayali. Icya gatatu nagaye Bayali, nta mbabazi igira, nta mpuhwe igira. Yarababwiye ngo kugira ngo Imana yanyu ibumve, nimufate inzembe mwitemagurane, mukebane, ngo barabaga imigongo yose amaraso arava. Imana yabo ntiyabagirira imbabazi, ariko iyacu igira imbabazi, ni umutunzi w'imbabazi. Haleluya. Irababarira abasambanyi, irababarira abajura, irababarira abarozi, irababarira. Imana yacu ni inyembabazi. Nuko ngihamagara, imbabazi ziwe ziritaba, naragira icyo mvuga zirampobera, ziti ngwino nsange mutima nkunda cyane, ndakubabariye. Tera haleluya. Haleluya. Homeze, homeze. Eliya arababwira ngo ngaho ubwo murangije, ni mumpe umwanya nanjye mpamagare Imana yanjye. Arangije niyo magambo dusomeye, afata amabuye 12 yegera ibicaniro bari barasenye. Arangije ngo arabisana mw'iri teraniro, ibyo abarozi basenye, ibyo abagambanyi basenye, ibyo abapfumu basenye, ibyo abakonikoni basenye, muri iri teraniro tugiye kubisana. Tera haleluya. Tugiye kubaka ibicaniro byacu basenye. Arasana ngo afata amabuye 12 arubaka aho abakonikoni bari barasenye. Arangije afata imfizi ye ayishyiraho. Arangije ngo afata amazi amenamo. Yamenyemo kangahe? Yamenyemo 3, nta mikino, aruzuza. Arangije arababwira ngo nimunyegere, ngo baramwegera. Arangije ngo hamagara Imana, aravuga ngo Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Mana ya Isirayeli, uyu munsi bimenyekane ko
ko ari wowe. Haleluya, haleluya. uwo mwanya ngo umuriro uva mu ijuru ngo utwika igitambo kirashya, ngo bikubita hasi bubamye baravuga ngo Uwiteka ni we, Uwiteka ni we Mana, Uwiteka ni we Mana. Tera haleluya, Haleluya. mugabanye volume mumanukeho gatoya. Icya kabiri, icya mbere muracyumvise, muracyumvise, muracyumvise. Iyo bavuze gusana igicaniro ni ukwiyunga n'Imana. Mwakumvise? Icyo ni icya mbere, ni ukwiyunga n'Imana, niko gusana igicaniro. Kabiri, uko bisobanura, ni ugusenya ibicaniro bya Bali cyangwa bya Ashera, ikigirwamanakazi. Ni ukwihana ibyaha byose ukezwa mu maraso ya Yesu Kristo, umwana w'intama. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo w'8 n'u9 havuze ngo iki? Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana mu nzandiko 3, rwa mbere 1:8 ugere ku 9. Ni ugusenya ibicaniro bya Bali byose n'ibya Ashera. Havuze ngo iki? nituvuga yuko ari nta cyaha dufite, tuba twishutse, ukuri kuba kutari muri twe. Ariko nitwatura ibyaha byacu, niyo yo kwizerwa, kandi ikiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Nushaka urekera aho ngaho. Icya kabiri, ni ugusenya ibicaniro byose, ni ukwihana ibyaha byose ukezwa mu maraso ya Kristo, umwana w'intama w'Imana. Gatatu, iyo bavuze gusenya ibicaniro bya Bayali, ni ugusenya ibicaniro batambiragaho amaturo ariko batambira ibigirwamana. Iyo bavuze gusenya ibicaniro bya Bayali, ni ugusenya ibicaniro batambiragaho amaturo ariko batambira ibigirwamana. Abacamanza 6:25, twihute ndwane n'iminota nsigaranye. 6 Abacamanza 25 na 26. Gusenya ni ugusenya ibicaniro batambiragaho amaturo ariko batambira ibigirwamana. Havuze ngo iki? Haravuze ngo nuko ijoro ry'uwo munsi, yego, Uwiteka aramubwira ati, yego, enda imfizi ya so ntoya, yego, wende n'indi ya kabiri maze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bali, uteme Ashera iri hafi yacyo, maze wubakire Uwiteka Imana yawe igicaniro, ukanunga kubatsweho igihome ubyitondeye. Kandi we n'imfizi ya kabiri uyitambeho igitambo cyoswa, ucyosheshe inkwi za Ashera uri buteme. Abantu badasoma Bibiliya muragowe kugira ngo murasobanurire amagambo muyumve, biragoye. Ariko bavuze gusenya igicaniro, ni ugusenya ibicaniro batambiragaho amaturo ariko batambira ibigirwamana. Uyu ninde? Uyu ninde wakoze ibi bintu? Ninde wakoze ibi bintu? Ni Gideon mwene Yowasi. Uyu muhungu ndamukunda cyane, yarabitemaguye arasenya akuraho. Icya kane, iyo bavuze gusenya ibicaniro, ni ukubaka igicaniro, ni ukwiyegurira umwami Yesu, umubiri wawe ukaba igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana. Abaroma ibice 12 umurongo wa 1 n'uwa 2, cyangwa wahera kuri 6. Abaroma ibice 6 umurongo wa 12 havuze ngo iki? Abaroma 6:12 na 13. Noneho nimukimike ibyaha mu mibiri yanyu izapfa, ngo mwumvire ibyirarikira, kandi nimuhe ibyaha ingingo zanyu kuba intwaro zo gukiranirwa, ahubwo mwitange mwihe Imana nk'abazuke, yego, n'ingingo zanyu muzihe Imana kuba intwaro zo gukiranuka. 12 ibice 12 umurongo wa 1 n'uwa 2. ni ukwiyegurira umwami Yesu, umubiri wawe ukaba igitambo kizima cyera gishimwa n'Imana. Avuze ngo iki 12? Nuko bene data,
ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana, ariko kuyikorera kwanyu gukwiriye. Kandi ntimwishushanye n'ab'iki gihe, ahubwo muhinduke rwose mugize imitima mishya, kugira ngo mumenye neza iby'Imana ishaka ari byo byiza bishimwa kandi bitunganye rwose. Amen. Nimunyikirize ngo amen. Navuze ko mw'iyi minsi nzavuga hejuru y'imbaraga zagufasha gusenya ibicaniro bibi ukubaka ibicaniro bizima. Nimuvuga ngo amen. Muranyemerera mw'iyi minota nsigaranye vuga imbaraga 5 zagufasha gusenya ibicaniro. Ejo n'ejo bundi nzavuga izagufasha kubyubaka. Uyu munsi ndavuga 5 byagufasha gusenya ibicaniro byubatswe mu buzima bwawe. Wowe unteze amatwi, wowe unkurikiye, niba ushaka ibi bicaniro byubatswe mu buzima bwawe bisenywa, byaba iby'amagambo, byaba ibyo kugumirwa, byaba iby'ubugumba, hari ibicaniro byo ku buzima bwawe bigomba gusenywa, kandi nta wundi muntu ugomba kubisenya, ni wowe. Ese muranyumva? Udufite abantu bafashe imitwaro yawe yose bayikoreza umushumba, nawe afitiye. Uri responsable wo kurwana n'ibikurwanya. Ese muriba muranyumva? Niba rimwe nabwiye, sinzi abantu nabwiye, hari ibikomere tugira tutazakizwa n'abagabo, tutazakizwa n'abagore twashatse, tutazakizwa n'abashumba badushumbye, tutazakizwa n'abayobozi batuyoboye, twebwe ubwacu tuzivura kugera bikize. Nk'igikomere cyo kuvuga ngo abantu ntibagukunda, ninde ugushinzwe mu uyu mujyi? Ko twese twaviriyemo Nyabugogo, wakikunze. Kweri ngongeye ngo ntibanyemera, utegereje ko ari ndukwemera ariko ubone. Icyo gikomere kugira ngo gikire, uri responsable wo kukivura kugera kirangiye. Kwa abantu ngo ntibandeba neza, wakirebye nta miri warugira iwawe, wajya ukagura kinini ukajya wirirwa wireba. Hari ibicaniro mugomba gusenya mwebwe ubwanyu. Igicaniro cy'ibyishimo, usanga umuntu ntiyishima mu buzima bwe. Niki kikubuza kwishima? Kwishima ntago bihenze. Utu tuntu twadutse twejo bundi kwa anniversaire, wiri kugira ibikomere ngo nturafeterwa anniversaire, ntago uza hano bagurira keke. Iya make igura 6, keke ya make igura 6,000. Wasenya icyo gicaniro koko cyo iki gikomere kugira ngo gikire, nuko keke ugenda ukayigurira wowe ubwawe, ukiririmbira, ukayisiga, ukifotora, ukipostinga. Icyo gikomere, icyo gicaniro cyo kutishima ugomba kugisenya neza. Gicaniro hari amubaramye buri kwezi barafeta anniversaire aho muri worship team bakwegereye koko kagira imyaka ingana niyo ufite, tari waterura keke mu biganza byawe, urarwaye, ufite ikibazo. Ugasanga umuntu ngo ngenge impamvu ndafata anniversaire, ngo sinzi itariki y'amavuko, wayishatse, wafashe ya none, wafashe itariki, wafashe ya mbere yo kwa mbere wa murwayi. Itariki wabuze itariki. Umuririmbyi ntiyavuze ngo umunsi mwiza nibuka, wafashe umunsi wakirijwe, wafashe umunsi wa mbere w'amasengesho y'iminsi 40. Itariki. Imbaraga 5 zagufasha gusenya ibicaniro. Mureke nzinyuremo nirukanka dusenge. Imbaraga 5 zagufasha gusenya. Tuzasoza tuvuga izagufasha kubaka, sibyo? Tubanze dusenye. Imbaraga ya mbere ishobora kugufasha gusenya ibicaniro byubatswe mu buzima bwawe ni imbaraga yitwa gusoma no kumva ibyanditswe byera, kuko ijambo ry'Imana ni nk'inyundo. Gusoma no kumva ibyanditswe byera, imbaraga ya mbere izagufasha gusenya ibicaniro ni ugusoma ijambo ry'Imana no kumva ibyanditswe byera. Mwabanebwe mwe mudasoma, ndabarahiye, niba hari ikintu gifite imbaraga muri memwari y'umuntu ni inyandiko. Ubwonko bwanyu muri kubugaburira video cyane, ubwonko bwanyu muri kubugaburira audio cyane, ntimuri kubika ibyanditswe muri mwebwe. Murasabwa kugera ku rwego mukoresha intwaro ya mbere kugira ngo musenye ibicaniro byubatswe mu buzima bwanyu. Ni ugukunda ijambo ry'Imana no kuryumva no kurisoma. Ibyanditswe bimeze bite?
byera, ibyanditswe bidafite umumaro. YouTube yabiciye, amatayito y'ibiganiro bitari byo, urirwa musoma ibintu bitari byo, kandi ibyanditswe byera birahanga. Yeremiya 23:29. Yeremiya, umuhanuzi Yeremiya 23:29. Usoma no kumva ibyanditswe byera niyo ntwaro, niyo mbaraga izagufasha gusenya. Havuze ngo iki? 23:29 Yeremiya. Kandi Uwiteka arabaza ati, mbese ijambo ryanjye nirimeze nk'umuriro cyangwa nk'inyundo imenagura urutare? Umva ibisenya, umva ibisenya ibicaniro ni inyundo. Iri jambo riramenagura, iri jambo ni umuriro. Niba ukeneye gusenya ibicaniro, gwiza ijambo ry'Imana rigwire muri wowe. Gasanga umuntu w'umukobwa afite imirongo 20 yakandikira umuhungu amutera imitoma, ariko ntafite umurongo muri Bibiliya, wamurengera ahuye n'ikibazo. Mugwiza ijambo ry'Imana. Bakristo mugwiza ijambo ry'Imana rigwire muri mwe. Simbizi mushumba wanyu arambabarira, turaziranye, twariganye kuri kaminuza mu ishuri rya Bibiliya, ni inshuti yanjye, turaziranye cyane. Ushumba niba hari ikintu byari kishe itorero rya none, nuko utagira ijambo ry'Imana. Murabyina amasahane, bavuga gusenga, ukajya kuri WhatsApp ukajya gupostinga, bavuga ngo dusome, ntuzi itangiriro, ntuzi ibyahishuwe, ntuzi Matayo. Ubu hari umuntu twabwira ngo nashake muri Amosi hano, icyo yakikamurenga. Amosi ukamubwira ngo nyereka muri Amosi, yafata iminsi birashaka muri Amosi. Cyo mudasoma ijambo ry'Imana. Iyo ni imbaraga, ni imbaraga isenya ibicaniro umwanzi yubatse mu buzima bwawe, no gusoma ijambo ry'Imana. Ibyanditswe byera bikagwira muri wowe. Ndimo ndasura amasitati y'abantu benshi. Siye ko muri iyi minsi iri kubona abantu batangiye gukanguka ku masitati yawo, ndi kubona abantu bagenda bapostinga ijambo ry'Imana, ariko ubundi abantu bararwaye. Umuntu agapostinga ibipopi atabicuruza, stati yawe iri ibipopi. Ariko mumeze mute mwe? Abo abantu bameze bate? Umuntu agapostinga inkweto atazicuruza. Habaye iki? Murimo murica abana, murimo murica abantu, kuko stati yawe nivuga butumwa. Iyo umuntu ayisuye hari icyo asangaho, kandi icyo asanzeho kiramuhindura. Ubushize ndahana babwiye uburyo nasuye stati y'abantu, fashwa n'indirimbo ya Sekira itari y'Imana. Kubera iki? Yapostinzwe n'abantu benshi, aho ngeze hose ngasanga bayipostinze. Indirimbo ingeramo igira imbaraga. Havuga ngo kubera iki indirimbo za gospel zitagira imbaraga? Ubundi indirimbo zikora ibintu bitanu mu iteraniro. Ikintu cya mbere indirimbo zikora, zibohora imbohe. Ntago imbohe ziri mageragere, dufite imbohe ziri hano zambaye amabubu n'amarinete, zisabwa kubohorwa nuko muririmbye. Ngo bararirimbye ngo izindi imbohe zirabumva. Ngomba kugera ku rwego muririmba indirimbo zikabohora imbohe. Dufite imbohe zita muri etage, dufite imbohe zigenda muri V8, dufite imbohe zihembwa miliyoni zidukurikiye hano ziri Burayi. Imbohe ngomba kuririmba hano kuri online, imbohe zikabohoka zicaye imbere ya televiziyo. Uno umurimo wa mbere w'indirimbo. Umurimo wa kabiri w'indirimbo, indirimbo zirukana abadayimoni. Ufite abantu bicaranye ibidayimoni hano, musabwa kugera ku rwego muririmba dayimoni zigahunga. Umurimo wa gatatu w'indirimbo, indirimbo zinesha urugamba. Yehoshafati ngo yafasha abaririmbye bashyira imbere gusa. Umurimo wa kane w'indirimbo, indirimbo zizana ubwiza bw'Imana mu materaniro. Ngomba kugera ku rwego muririmba, umuriri w'Imana ukamanuka, tukumva Imana mu ndirimbo. Ariko indirimbo muri guhimba, sinzi yo muri kuzikura, n'indirimbo z'ibikomere ngo kwizanye ibisorori, ibizanye bijyana he? Urabura mugabanye izo ndirimbo zanyu, indirimbo zo kwirirwa mutukana gusa. Izi ndirimbo muri kuzana n'indirimbo nyabaki. Hano rero kutwandikira indirimbo, hagize abantu bagenzura izi ndirimbo bakaza akavuga ngo Imana igiye kubica, yaturemeye kutwica, kwizatujyana mu ijuru. Wahimbye indirimbo izana ubwiza bw'Imana mu iteraniro. Abantu bapostinga iyo ndirimbo rero iramfata kubera ubwinshi bwa stati y'abantu. Indirimbo iramfata no mu nzira nagenda nkumva kari gusona, kugira ngo imvemo narasenze mbwira Imana nti Imana nkuramo indirimbo, kuko no kugatuti nazaje nayiririmbye kubera imbaraga ari ifite muri ngewe. Gusa nyirayo nagize ibyago, nyirayo yarapfuye ndababara. N'indirimbo ivuga ngo dore imbogo, dore imbogo. Ariko iriya ndirimbo yaramfashe, bega dore imbogo, iriya ndirimbo yaramfashe. Indirimbo nyirayo yayirimbye yasengeye, iriya ndirimbo yari ifite amavuta y'isuni. Indirimbo none abaririmbyi ba gospel ahimba indirimbo ikamara ukwezi nta views n'igihumbi ifite,
ariko dore imbogo mbega viyuzi we dore impara we ariko ibitangaza bira koko yemwe intwaro ya mbere murayumvise, imbaraga ya mbere murayumvise igomba gusenya ibicaniro abadayimoni bubatse mu buzima bwacu ni iyihe? Gusoma ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera bikaba muri twe. Yohana yandika ubutumwa bwiza yaravuze ngo mbere na mbere hariho jambo, aravuga ngo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana. Yaravuze ngo mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Niba ushaka gusenya ibicaniro by'abadayimoni, gwiza ijambo ry'Imana ribe muri wowe, rigwiriye, rifite imbaraga. Haleluya! Bakristo badasoma ijambo ry'Imana ntibumva, baratenguha, bararwaye. Ku rubuga rw'itorero se murarugira, mugira urubuga rw'itorero bapostinga hiki, mujye mubwira barakobwa bashyire ijambo ry'Imana turebe imirongo basoma. Usoma ijambo ry'Imana riguye. Icya kabiri, imbaraga ya kabiri yagufasha gusenya ibicaniro ni imbaraga yitwa kwatura ibyaha. Kugira gute? Kwatura. Kwatura se muraza kubyumva mwebwe? Twe twavukiye mu byaro mu gihe cy'ububyutse, nta winjiraga mu rusengero atatuye, ariko turaterana n'ibijura, tugatera n'umuntu ari gutereta umuntu hano mwite, ariko abadayimoni baraduteye. Umuntu akabateranya avuga ati dusohoka ndamusoma itu dayimoni byinjiye. Kwatura ni imbaraga ya kabiri ifata ishobora gusenya ibicaniro. Bayeho ute niba utatura, niba utagira umwanya wo kwihana? Ubayeho ute? Mwabuze aho mwaturira, mwabuze aho mwaturira ibyaha byanyu. Kugira ngo nabuze umuntu nakaturira. Ubaye nka Eliya wavuze ngo niwe muhanuzi wenyine usigaye, ngo bahanuzi bose barapfuye. Umuhanga yaravuze ngo umuntu agomba kugira abantu batanu mu buzima b'ingenzi muri telefone yawe. Mu bantu ugomba gutuma muri telefone, uwa mbere ni umupolisi cyangwa umusirikare. Ntukagire telefone nimero utunze, ntuzatunge telefone udatunze nimero umupolisi cyangwa umusirikare, impamvu uzayimbaza. Kabiri, ugomba gutunga nimero y'umukire. Nta soni muri telefone yawe. Nimero ya kabiri ugomba gutunga ni iy'umukire. Horaba utaziranye n'abakire ngo uziranye n'abanyonzi gusura rwaye. Nimero ya gatatu ugomba gutunga ni nimero y'umunyabwenge, umuntu wize, uzi gukirika, uzi gusacinga ibintu. Ayo gusa ntago uzi iyo bapyonda, uziranye n'abantu gusa bacuruza amadebe. Cyaka umunyabwenge, umuntu wasomye, umuntu wize. Nimero ya kane ugomba gutunga ni nimero ya muganga. Ntukatunge telefone udafitemo nimero y'umuganga. Umutwe ugukubita nijoro, wambwira ati ko umutwe unyishe, ati nywa litiro y'amazi. Tunga nimero ya muganga. Gatanu, ugomba gutunga nimero y'umushumba, nimero y'umuhanuzi. Igihe ugeze intege nke kagira ubwira, iyo uguye mu ntege nke waturira nde, ubwira nde? Wicaranye ubusambanyi, wicaranye ubujura, wicaranye ubugome. Imbaraga ya kabiri izagufasha gusenya ibicaniro abadayimoni bubatse no kugira gute? Kwatura, kwihana. Somera ibyanditswe byera, urwandiko rwa mbere rwa Yohana. Somera Zaburi 32:5. Kwatura, kwihana ibyaha. Minota yamfashe twihute. 32:5 Zaburi havuze ngo iki? 32:5 Zaburi havuze ngo iki? Nakwemereye ibyaha byanjye, sinatwikiriye gukiranirwa kwanjye. Naravuze nti ndaturira Uwiteka ibicumuro byanjye. Nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanjye. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere umurongo w'8 n'uw'9. Wihute, urwandiko rwa mbere mu nzandiko 3 rwa mbere rwa Yohana 1:8 ugere ku 9. Nituvuga yuko ari nta cyaha dufite, tuba twishutse, ukuri kukaba kutari muri twe. Ariko nitwatura ibyaha byacu, niyo yo kwizerwa kandi kiranukira. Correct. Yes. Iyo ni imbaraga ya kabiri.
isenya ibicaniro byubatswe ni ukwihana, kandi tugomba kwihana kuko dufite ibyaha. Iyo tuvuze ko ntabyo dufite tuba twishutse. Ukuri kuba kutari muri twe. Mwiri teraniro mw'iyi minsi 40 ugomba gufata umwanya wo kwihana. Kwihana ibyaha ufite byo kuva muri 2012 uzabikwiza he? Ibyo mitwaro ko bazanye iminsi 40 muzafate umunsi umwe wo kwihana, umunsi umwe umugoroba umwe mugire wo kwihana. Hamagara abakozi b'Imana, umwajye mwiriya nguni, undajye mwiri, undajye ufata umwanya mu biruke bibavemo. Nta mugisha uzabona warakuyemo inda. Tujya kubidetaya se, nta mwanya wabyo dufite. Turaza kwirirwa tubabwira ngo Imana ngiburije amadege, ngo munyeganyeze, ngo muhobere, ngo mukubite 4, niba bashaka kubita 8. Basabwa kwihana. Basabwa kwihana. Urasabwa. Ubu ni ubutumwa abantu badakeneye kumva, ariko ubundi abantu b'Imana badafite imbaraga ya kabiri yitwa kwihana. Ibyaha biragwira mu rusengero. Iyo numva korari imwe arimo baririmbyi iraririza kuzamuka cyane, rirazamuka, ariko rizamuka cyane. Umunsi umwe bari kurepeta, murabizi ko hari ibintu byacitse bitakiba. Ubundi kera hari ibintu bitaga maritime, amageste muri korari yo kujya abantu bagira batya, batera amaguru bagira batya. Umunsi umwe bari kurepeta, umusore ahindukiye gutya kubitana umukobwa mukoza hibere. Umusore abwira dirije ati iki gitero tugitindeho. Irari rigisha abantu, irari rigisha abantu, abantu bakarepetana irari, bakaririmba n'irari. Kwihana. Dufite ikibazo gikomeye, dufite ikibazo gikomeye. Masengesho atarimo kwatura, masengesho atarimo kwihana. Itoro ridatunza abantu bihana rifite ikibazo. Turi mu isi tuba dufashe igihe mu ntambara, duhura na byinshi. Imbaraga ya gatatu yagufasha gusenya ibicaniro bibi ku buzima bwawe. Ese ya kabiri mwayumvise? Ukugira gute? Kwatura, kwihana, kwihana kanyuza mu irembo ry'imyanda, kwihana. Imbaraga ya gatatu ni imbaraga yitwa kwegera Imana, nayo ikakwegera biciye mu gusenga. Ni imbaraga yitwa kwegera Imana, nayo ikakwegera biciye hehe? Mu gusenga. Yakobo 4:8. Rwandiko rwa Yakobo ibice 4 umurongo w'8. Imbaraga ya gatatu, mwegera Imana nayo izabegera. Yemwe abanyabyaha mukarabe, namwe imitima ibiri mwiyeze imitima. Kwegera Imana, imbaraga ya gatatu ni ukwegera Imana, nayo ikakwegera biciye hehe? Mu gusenga. Kwegera Imana biciye mu gusenga ni imbaraga ya gatatu izagusenyera ibicaniro byubatswe mu buzima bwawe. Ubu dufite abantu begereye abandi kurenza uko begera Imana. Igihe cyose uzaba mu buzima udafata umwanya wo kwegera Imana ngo usabane nayo, uvugane nayo, n'abayegera kenshi ni amashida yabo, umugabo, umugore, akazi, visa, perimi, diplome. Mwegera Imana mwishaka iki? Kwezwa. Ijuru nta dene ridufite, ryaduhaye Yesu. Mu ijuru nta dene ryacu riri. Mureke stress imbere y'Imana. Koko icyakane tuze gufata umwanya wo gusenga. Imbaraga ya kane yagufasha gusenya ibicaniro bibi, ibicaniro bibi yubatswe mu buzima bwawe. Ni imbaraga yitwa kwitabira amateraniro y'abera. Ni imbaraga yitwa kwitabira amateraniro ameze ate? Hano ngo sinzi ngo ahantu hajya amateraniro ngo mwihema hano haruguru ngo ibara yo gusetsa. Ni biki babyita biki? Ngo ni seka. Seka? Ko mwaragowe kweri. Ngaho da. Ayo materaniro nayo aremewe pe. Gusa sindayageramo ariko amateraniro aragwira mwakagira Imana. Ayo aremewe tukirino, aremewe pe. Hari nandi ngo ajya bera mu marangi.
ariko amateraniro yabaye menshi mwakagira Imana. Amateraniro abantu barayaretse biremeye andi blood shower, baby shower, anniversaire, baby shower, blood shower. Bega mwiremeye amateraniro atuma mu minsi 40 tukagera ku munsi wa gatanu hari umuntu utari yaza mu iteraniro ry'abera, ari umukristo wa Shiro. Abantu bararwaye bafite ikibazo. Yuzabona umuntu atitabira amateraniro y'abera mu mbaraga zisenya ibicaniro duhura nabyo. Harimo imbaraga ya kane yitwa kwitabira amateraniro y'abera. Abaheburayo 10:25 havuze ngo iki? Mwe kwirengagiza guteranira hamwe nk'uko bamwe bajya babigira, ahubwo duhugurane kandi uko mubona urya munsi wegereza muba ariko murushaho kugenza mutyo. Niba udasenga utabana n'abandi, mu by'ukuri mureke mbabwire pe, ndi umusirimu. Kumumbona ndi umusirimu, ibintu byiza ndabizi kandi nanizaho nubwo ntize menshi, ariko narize. Ndi umusirimu ariko sinshobora kwirengagiza iteraniro ry'abera. Gute dufite umugisha, igihugu cyacu kiraryoshye pe, badushyiriyeho siporo iryoshye imeze neza. Nyabuneka siporo igira amasaha yayo. Niba igira amasaha 2 wakozemo imwe indi ugaterana. Amateraniro arimo, nawe uri muri gym, uri mu igare n'ikabutura n'isutiya, urarwaye abaye gute mudashaka guterana, gute mwirengagiza guterana. Uyu mwanditsi aravuze uko mubonaho ya misi irushaho kutwegera, murushaho namwe kwegera Imana. Ese muri kunyumva cyangwa ndi kuvuga ibintu mutari kumva? Koko online abantu badukurikiye, nabonye mujya mukurikirwa cyane, abantu badukurikiye. Ni gute umuntu wabatijwe mu Mwuka Wera ajya mwishuka akavuga ngo ni mu mperinki yambaye ubusa? Hasoni ubwo uteranye ute? Mwaze guterana ngo babaherinki ufite umwanya. Amateraniro hari ngo ndabanza ngo ndenge umutumishi batumiye. Hasoni ngo mumpe afishi, nimushamureka kutwafisha nabyo bikuzana ibibazo. Hasoni tagahinda kubera ko umuntu akwanga gusa akaba taterana ngo ubwo ari nakawigishije. Ntago nterana. Guterana kwera ni imbaraga ya kane izagufasha gusenya ibicaniro imiryango yakubatseho, izagufasha gusenya ibicaniro abadayimoni bakubatseho. Kandi Dawidi we yaravuze ngo bamubwira gusanga amateraniro yarahari, ngo uwo mwanya wahitaga yumva nezerewe, ngo akishima cyane, ngo ko bamubwiye kujya mu nzu y'Imana. Ese niwe wavuze ngo kuba mu rusengero umunsi umwe gusa bimurutira imyaka 1000 ari hanze? Ukunda inzu y'Imana, nyabuneka mukumbura inzu y'Imana. Iyo kazi Imana iduhaye mureke twibyaza umusaruro. Aya masengesho y'iminsi 40 umuntu uzagira umugisha wo kuyasenga akayabamo, nukuri hari ibicaniro bizasenyuka. Ibi ndabihamya, ibi ndabivuga. Icyo twisabira umushumba wacu n'abandi badukurikiye, ni mujya mutegura amateraniro, mujye mushaka abantu bafite ibisenyi ibicaniro. Hari igihe tuzana n'umuntu nawe uri aho ngaho nawe byatagangaje. Hari igihe turenganya n'abantu nanone, kazana umuntu gusenya atazi gusenya. Umuntu wese agomba kuba ari mu mwuga we. Niba ari ugusenya, ushaka abantu bafite bya kintu bibaze basenye. Ese murabyumvise? Hari umushumba yageze kuntumira, mushumba yageze kuntumira amaze kwigisha, njyana muri office kurya mujya mutujyanayo. Arambwira ati Boniface wabaye iki? Kubera iki? Ati nta mavuto kigira. Kubera iki mushumba? Ati ibintu wavuze sibyo nari niteze kuvuga. Ntago tuza kuvuga ibyo mwiteze ko tuvuga, tuza kuvuga iby'Imana yiteze ko tuvuga. Nibwo butumwa bwiza, nibwo butumwa buzima. Giza amahirwe reka mivugire hano hari na kamera. Witonde
si bibi, turabubaha abashumba bacu, turabakunda. Ngira ngo ni Billy Graham niwe wavuze ngo niki waha inshuti yawe mu buzima mu murimo w'Imana ikanezerwa. Yaravuze ngo nukwiha mikrofone ikavuga Imana. Burya umuntu uguhaye mikoro ngo uvuge Imana aba ari inshuti yawe. Ariko rwose iyi mikoro muduha muyirinde imitongero, muyirinde, mureke ivugirwaho Imana kurenza ibindi. Amen. Haleluya. Ese murumva tukiri kumwe? Turacyari kumwe? Murasabwa kugera ku rwego mu materaniro y'abera havugirwa ibyera. Mu materaniro y'abera harasabwa kuvugirwa ibyera. Ubaha hera h'Imana hamaze kwandura. Uje wese nihaza guhagarara, wabonye imodoka nihaza, waburi indege nihaza, waguze ipataro y'umutuku nihaza. Mugabanye. Hano hagomba kuvugirwa iby'ubwami bw'Imana bisenye ibicaniro. Tugiye gusenga. Ngiye kuvuga ikindi kimwe cya gatanu, nimuvuge ngo amen. Haleluya. Iki cya kane muracyumvise? Gisenya ibicaniro bibi biri ku buzima bwacu. No kugira gute? Kwitabira amateraniro y'abera. Kunde gusenga, kunde guterana, ugira inyota. Nzumu bishop umwe yateguye inama ku cyumweru nyuma ya saa sita. Afite amatorero atandukanye. Abwira abashumba bayobora amashami y'itorero rye, arababwira ngo mwese saa 8 mwe mwasoje amateraniro muze ku cyicaro dukora inama. Umupasiteri umwe uyobora ishami rimwe ngo bigere mu masaha batumiwe mu nama ngo haba ikibatsi cy'umwuka wera mu rusengero. Bararirimba neza neza, amasaha y'inama aragera, baramuhamagara kuri telefone baramubura. Inama irangiye bishop aramuhamagara, ati ko twagutegereje mu nama tukakubura, wabaye iki? Ati Imana yari yanze kuturekura, ati yari yadufashe, twagize iteraniro nta n'uwamenye uko amasaha yagenze. Impamvu n'abantu b'Imana baza mu rusengero bakaharambirwa, ukabona ibyo barimo bameze nk'abatari kubyumva, nta nyota bafite. Igicaniro cyo kutumvira Imana cyaraganje muri bo, ariko ubundi Imana iri kuvuga uba wumva uryoherwa, wumva ntaho wajya. Umuntu connection yamaze kwikonegita ku bwami bw'Imana aryoherwa n'ibyiriya kurenza ibyino. Guterana kwera. Cyanyuma cya gatanu, imbaraga ya gatanu yagufasha gusenya ibicaniro bibi biri ku buzima bwawe. Ejo tuzatangira kuvuga imbaraga zagufasha kubaka, tuzabitangira ejo. Uyu munsi turi kugusenya kuko nitwakubaka tutari twabanza gusenya. Icya gatanu aricyo turasorezaho dusenga. Imbaraga ya gatanu yagufasha gusenya ibicaniro bibi biri ku buzima bwawe ni imbaraga yitwa kwemera kugirwa inama nziza, kwemera guhugurwa, kwemera kugirwa inama. Iyo ni imbaraga ya gatanu izagufasha gusenya ibicaniro. Kuko niba hari ikintu kiri gutuma ibicaniro bidasenywa, ni abantu batemera guhugurwa, ni abantu batemera kugirwa inama. Ninde mujyanama wawe nk'uyu muhamagaro? Ninde ukuganiriza? Ninde uguhugura? Ninde uguha inama mu gihe watandukiriye? Ubundi mu buryo bw'umwuka, mw'ibi bintu tubamo by'itorero, umuntu agomba kugira abantu babiri b'ingenzi ku buzima bwe. Agomba kugira umushumba, umushumbye, avuga uti uyu ni umushumba wanjye, byanga bikunda niwe usengera, niwe mpamagara. Kabiri, ugomba kugira umujyanama. Abo ni abantu babiri batandukanye, umushumba n'umujyanama. Umujyanama ni wa wundi umbwira uti nabonye 5,000,000, nkora iki? Akaguha umurongo uko wayagira igishoro ukajya gukora. Umushumba ni wa wundi urwa mu ntege nke, ni wa wundi umbwira uti mfite iki cyifuzo, akagufasha akagusengera. Ariko igihe cyose udafite umujyanama, kwemera kugirwa inama, kwemera guhugurwa. Ariko ubu niba hari urugamba ruhari, niba hari ikintu ndi kubona ndimo ndarwana nacyo, ubu umuntu afite abajyanama barenga 7. Mu Kinyarwanda yavuga ngo bahigi benshi. Ubu rero ufite abakristo bafite abashumba nka 5 babashumbye, ukabuzi ko ari wowe mushumbye afite abantu barenga 7. Umujyanama wawe ninde ukuganiriza? Ko uraza bishop akuganiriza, ujye mu Kamonyi bakuganiriza, ujye Nyamagabe uzasara, ahubwo uzavangirwa. Mubona abantu batuzanira ibintu by'inzaduka, n'abantu babaye inzererezi, batagira musimamo, batagira aho babarizwa, batagira umujyanama.
umuntu yatubwiye ukuntu yagiye ahantu asanga ngo bateye ikorasi ivuga ngo ni mucyote, ni mucyote we iye, ni mucyote we iye, icyuya ngo cyabarenze. Agiye kwinjira ahura n'umuntu uri kwaragura icyuya, ahubwo ati se byagenze bite? Ati turi kucyota. Igiki? Ati bari kurima ngo ni mucyote. Igiki se? Ati genda nawe uracyumva, ni mucyote we. Yinjiye yagezemo asanga abantu icyuya cyabarenze, bafashe amapendo bapfukamye, ni mucyote we. Abaza umuntu ati se niki muri kota? Ati nanjye numvise bari kucyota, nanjye ni mucyote we iye, ni mucyo. Amaterano yanjye yarabaza ati se kiriya kintu mwotaga niki? Ati ni umuntu ejo wundi wagiye ahantu mu bukwe, atasanga bari kuririmba ko kantu, atarakatuzanira, ati twumva ni keza. None se ni iki bota? Ati ntabwo tukizi, atari uko byamera kose, ati ni ukucyota pe. Kumbi uwo muntu yagiye ahantu asanga akabanza bakaririmbye, igicaniro cy'Uwiteka kiri hano hantu. Asanga igicaniro bakiririmbye, asanga hari mu cyote abari kazana. Ubu dufite abantu, dufite inzererezi zirirwa zizerera, agera hano ibyahano atabijyanye, akagenda agafata ibyahandi bituzuye nyabuneka, nyabuneka mugerageze mushaka uburyo mushaka izi mbaraga, izi ntwaro. Narivuze ngo ya gatanu ni ukwemera kugirwa ibyahishuwe. Dusoze ibice 3 murongo wa 18 n'uwa 19 byahishuriwe Yohana. Kwemera kugirwa inama nziza, inama nziza, kuko nimbi zirahari. Urasaba kuba umukristo niba ushaka gusenya ibicaniro biri mu buzima bwawe, uremera kugirwa inama nziza. 3:18-19 byahishuwe. Dore ndakugira inama, dore ndakugira inama, ungureho izahabu yatunganijwe, ungureho izahabu yatunganijwe mu ruganda, ubone uko uba umutunzi, ubone uko uba umutunzi, kandi ungureho n'imyenda yera, kandi ungureho n'imyenda yera, kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe, kugira ngo wambare isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara. Icyo Kinyarwanda kivuze ngo iki? Kugira ngo ubashe kwambara isoni z'ubwambure bwawe zitagaragara. Kuzambara no kuzambika? Kuzambara. Okay. Uragirwa inama. Uwo ni Yohana wavuze ijambo mu byahishuwe. Aya magambo, niba mushaka gusenya ibicaniro, murasabwa kwemera kugirwa inama. Umukristo wese utemera kugirwa inama ngo bamubwire uko basenya ibicaniro, uzaba mu buzima bwawe budahinduka. Kubera iki? Ntiwemera inama. Bya gusa nibyo ku cyumweru, nta mwanya ubona wo kwicara n'umushumba, nta mwanya ubona wo kwicara n'ushinzwe abagabo, nta mwanya ubona wo kwicara n'ushinzwe abagore, nta mwanya ubona wo kwicara n'ushinzwe urubyiruko ngo baguhugure. Uje wese turakira. Uvuye muri dobande ejo bundi, ntuzi uko babyina hano bafite imbyino babyinira ahangaha. Ubundi umuntu urira ahangaha bamubwira ukuntu umuntu uhagaze yitwara, bakugira inama. Ugiye ku gatuti abyina ate? Ugiye ku gatuti avuga ate? Ugiye ku gatuti areba ate? Aho ibyo ukwiriye byose mu njamena nukuza. Oya, urasabwa kwemera kugirwa inama. Nimuvuge ngo amen. Izi mbaraga murazumvishe? Ni zingahe? Zadufasha gusenya ibicaniro bibi byubatswe mu buzima bwacu. Nagerageje gusobanura igicaniro, ngerageza kuvuga uko cyari kimeze, ngerageza kuvuga ibyahakorerwaga. Navuze igicaniro isezerano rya kera uko rikivuga, mvuga igicaniro isezerano rishya uko rikivuga, mvuga ibyagufasha kubaka igicaniro. Mw'iyi minsi 40 ndumva nifuza ko tuzasenya ibicaniro tukubaka iki? Igicaniro. Murabyemera? Murabyemera? Bifite amazina. Wambanjirije ejo yavuze igicaniro, nagitinzeho cyane, nagikozeho ubushakashatsi. Igicaniro cy'abakonikoni, igicaniro cy'abapfumu, igicaniro cy'abamajisiye bari mu murimo w'Imana. Tugiye kubwira Imana mw'iri teraniro, tubibwire ngo dukeneye imbaraga zidufasha gusenya ibicaniro byatuzengereje, byatubujije kubaho. Ese muremera tubisenye? Nimuvuge ngo amen. Sazo gusoza ziruzuye. Mushumba araza kwihangana niwe uriyoboyega, afate nk'iminota nk'itanu yirenze ku masaha twihaye, ariko adufashe tugire uburyo dusenya, tugire ibintu dusenya bimaze iminsi byaratuzengereje. Tubwire Imana ngo hari ibintu tugomba kwanga. Turimo turasoza umwaka, tuwusoze hari ibintu dusenye, kandi bigomba gusenyuka mu izina ryande
rya Yesu. Niba ari Beni na Chance, niba ari James na Daniela, nibo barimbye baravuga ngo Zaburi ndirimba. Ni Beni na Chance baravuze ngo ni yanjye. Ugomba kuva mu rwego uririmba iby'abandi ukaririmba ibyawe, ukava mu rwego wiri guvumba amashimwe y'abandi urungurukira mu madirishya. Ibyo bigomba kuvaho. Wowe ubwawe kabwira Imana ngo igicaniro cyanjye kirahari. Mwahaguruka tugasenga, mwahaguruke dusenge, tubwire Imana ngo Mana turumva twifuza. Dukomere Imana amashyi, kwakira umushumba wacu nk'uyu mwanya mwiza wo gusenga, atufashe. Tubwire Imana ngo dukeneye imbaraga eshanu zigomba kudufasha gusenya. Komera Imana amashyi.